Yesi mwaramutse neza nshuti mu dukurikira gatanu kuri gatanu ahangaha nk'uko murebera rero tugiye gufata iyi minani umunani bibyare igihumbi aka kantu wazakarisha nawe ahantu uri ugufata imibare umunani ugateranya mpaka bikabyara igihumbi ubwo rero niyo niko tugiye kubereka uburyo wabiteranya ushobora kubiteranyiriza muri matushe ushobora kubiteranyiriza muri taci ariko byose turaje tubereke uburyo bikorwa twatangiye yesi umunani umunani kugira ngo izihindukire agahumbi katubiteranya hano muri telefone yacu nimba ushaka kuzarya abantu uramanza ukandika iminani itatu ubwo hasigaye iminani itanu ugateranyaho umunani bibaye iminani ine nongere neranyaho umunani bibaye iminani itanu neranyaho undi munani bibaye iminani itandatu ndetse nongeraho iminani ibiri bibaye umunani neranya muri kubibona kanongera imiteranya muri tanje pano matoshe ndashaka no kubereka uburyo wafata rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda wateranya ahantu hose bikabyara cumi na gatanu ku badukurikiye ntacyo muzatura Satani ndakunaniye nawe